Wamaze igihe kinini wicaye ku ntebe y'ubukene ariko ranga uyicaramo nk'umutunzi wowe n'urubyaro rwawe mwaruhanye uwakavuna nirengagije ibibavuna nibanda ku bibavura kumenera icyuya agaciro kawe byakugize incungu y'ubuzima bwawe wihangana byababereye umwambaro kandi hari benshi mwabereye urugero igisere cyanyu cyabaremeye ishusho y'ubuzima butuma tugomba kububaha urukundo rwuje urugwiro kandi rwigisha imbaga mu mibereho iteye ubwuzu gusa itarimo ubukungu ni kubanye n'uwawe kandi ntimwashwanye n'ubutsinzi bukomeye guhuza imbaraga no muri bike icyorezo cyaraje kibasiga muhagaze ku nkuma mubasha guhangana n'ingaruka zacyo nticyakoma mu nkokora umurava wanyu gutumbira heza gusa biba marimumu kumenera icyuya agaciro kawe byakugize incungu y'ubuzima bwawe wihangana byaba kandi hari benshi mwabereye urugero igisere cyanyu cyabaremeye ishusho y'ubuzima butuma tugomba kububaha uburu umufakasi ukishaka mu bushobozi kubura umuntu umwe ugahagararira abantu babiri ubumuga bwawe ntibukugira ingaruzwa muheto y'amateka ngo wiyicire imibereho nawe kwizera yuko urumuri rusaka no mu mwijima ugakomeza ukamurika nuko hagikenewe ko twese dutizwa imbaraga kugira ngo tubende abitinya karorero gusa ntibitubuza kwabatsinziye kwitinyuka n'intambwe itoroka ibizazane uko waba umeze kose iyo witinyuka